Fidele mwahuye gute? Twahuye yaje ahantu kuririmba nyine ku rusengero rw'iwacu. Fidele aza mu rugo. Bitewe n'amateka yagendaga avuga abwira abantu mu kuza mu rugo nabwo yaje ubona ko afite ubwoba. Ndandangije abaganire ikintu namatumire ejo najya mbere ke fiance. Ati nuwuhe? Nta kintu turi kumwe. Bamwe bakoma mu mashyi ati abandi barabyina abandi ati turaga. Barumuna ba papa nyine bamwe baramubonye bahita basohoka baragenda. Nsigaranyemo na musaza wanjye, nsigaranamo na muyombongo, nsigaranamo na mama, nsigaranamo na papa, na barumuna banjye, abandi bose bahita bataha. Wumvaga ufite icyizere cy'uko mu rugo bazabyemera? Mba icyizere cyari gikeya, ntabwo cyari cyinshi cyane. Ariko nyine njye numvaga ko nyine ikintu kindimo kidapfa kumvamo. Nkabwiye nti rero, njye nababoneye umukwe w'umuzungu. Nihangane rwose nsange ebana muri mu rugo nze mbere ku mukwe w'umuzungu bati se umukwe w'umuzungu umukuye ni muri Amerika nibura nihe ndagushimiye kandi nkwifurije gukomeza kugubwa neza reka nimba utameze neza aka kanya ndi gukora iki kiganiro wihangane ariko kandi niba unameze neza isengesho ryawe uryerekeze mu mihana y'abandagaye wa mugani wa yandirimbo murabizi nitwa Emmy iyo ni Big Town TV nimba utarakanda subscribe yikande ubundi gahunda zibashe kugenda neza ujye ukurikirana ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye tubagezaho uyu munsi ndi Rusine uyu munsi nifuje kuganira n'abantu babiri murabona ni abamama bombi uko ari babiri ariko hagati aho ngaho sindi bo bavuge barivuga ni abantu bakuru buri muntu aragenda avuga uwo ahagarariye n'undi avuga uwo ahagarariye ubundi dukomeze ikiganiro cyacu mugwe neza ndakwibutsa ngo nyarukira kuri Instagram yanjye nitwa Emmy Nyawe ubundi unfollowing Big Town TV ubundi gahunda zibashe kugenda neza ndahera iburyo cyangwa mere ibumoso ndahera kwa Grand Frere muraho neza umeze neza meze neza nta kibazo amazina yanjye nitwa niyo nkuru Marina ndi umumama benshi barabibona mfite umwana umwe n'umugabo umwe ngo witwa nde Marina niyo nkuru ubanje gusuhuza abantu bakurikiranye Big Town TV ubanje kubasuhuza Marina muraho meze neza yego urakomeye ndakomeye wowe se ntago bakwitariza kandi oya kore ko mbanze nsuhuza abantu munsuhuza ivuga iti tubanje kubaramutsa mwese nimugira amahoro aturuka ku Mana tunejejwe nuko tubonanye tugifatanyije urugendo rujya mu ijuru ndashoje mu izina rya Yesu amina mari nawe ariko uhita ukubita amakanda njye nako ibi bintu nabyemera rya buri wese agira impano ye nshobora kuba nafite iyo kuba naririmba yego ariko buriya umuntu afite izindi mpano zigiye zitandukanye ufite iyihe mpano uzi ushaka ko nyigaragaza aka kanya na cyangwa ufite impano yo gusirimba nabyo biriya byazamo ugese rero Marina ndetse n'uyu mubyeyi wundi turi kumwe murababona mwese ariko tukibona cyane cyane we barakuzi kuri kamera za Big Town TV ndagira ngo mwivuge buri muntu aragenda avuga uhagarariye reka duhere hariya kwa Marina aravuga ati nyine wivuge neza n'umugabo nta kibazo murakoze mbese nasubiramo amazina oya ntacyo uvuga uhagarariye mpagarariye umuryango w'umuntu witwa Mbone Fidele umugabo umuhanzi umuvugabutumwa akaba n'umucuranzi wa piano ariko yegereze mikoro kugira ngo abantu bakumve bari kunyumva ndabizi bari kukumva Mbone Fidele wo uhagarariye
Njye nitwa Ingabire Hoziana. Aba sendamuhagarariye kandi ayo mpagarariye. Mpagarariye Mazimpaka Patrick, uzwi nk'akarabo k'Imana. Ni umuhazi, umuvugabutumwa. Yes, karabo k'Imana turamuzi ni umuhanzi w'icyamamare. Abumva karabo k'Imana yakoranye indirimbo na Clarisse Krasira ni abantu benshi cyane cyane mu nibwo mwahisemo mumenya cyane. Mboneye Fideli ni abantu bameze bate? Fideli ni umuntu umeze gute? Ni umugabo umeze gute? Ndagira ngo bisobanure kugira ngo tubone kwinjirana mu kiganiro neza. Fideli ukuntu ameze nda hari abashobora kuba batamuzi cye cyangwa bakaba bamuzi. Ni umuntu ufite uruhu rwera. Ni umuntu ufite uruhu rwera uhora wishimye. Nta bintu byo kurakara cyangwa kubabara bijya bimurangwaho. Mbese ni umuntu uhora anezerewe cyane. Nawe akakunezeza cyane. Yes, rero reka mbivuge gutya. Mboneye Fideli avukana na karabo k'Imana Patrick, bose bafite ubumuga bw'uruhu cyangwa niko bavuga babana? Bavuga nyine ko babana n'ubumuga bw'uruhu. Yes, muri bamwe mu mbabare nkoreshije ijambo, muri bamwe abantu bakundaga kwita amaboro cyangwa nyamweru mu mbabare ndarikoresheje, ariko nyine mbanje kubisegura kugira ngo nsobanure bano bantu neza. Buri muntu ni inzira ndende cyangwa se ni inzira y'umusaraba bagiye banyuramo kugira ngo babashe kubana n'abagabo babo uyu munsi. Uriya ni umumama afite umwana w'imyaka ibiri, uyu nawe ni umumama afite umwana utaruzuza n'ukwezi, ngira ngo abeshe mwarabibonye ukwezi ariko kwaruzuye. Ni ibyumweru bibiri. Reka duhere kwa Fideli. Fideli mwahuye gute? Fideli mwahuye ryari? Fideli mwahujwe n'iki? Murakoze. Twahuye mu mwaka wa 2018. Twahuye nyine ari umuhanzi, nkuko nababwiye ko ari umuhanzi. Ubwo twahuye yaje ahantu kuririmba nyine ku rusengero rw'iwacu ari muri konseri. Ntaho twahuriye. Bigenda ute noneho kuba uyu munsi mu bantu? Urumva ni urugendo rurerure peni rurerure, kuko hari n'uwo wabibwira ntabashe guhita bishyikira vuba, ariko urumva ko ari ibintu birebire cyane. Ako nyine kubera ko hari harimo urukundo, ntabwo twebyigeze bituvuna cyangwa se ngo twumve ngo birafata imyaka n'indi. Ndabamenyesha ko uwo mwaka twamenyaniyemo ariwe twahise dukoramo mariage. Noneho kugira ngo abantu babisobanure, ubu ni ubuhamya bw'urukundo. Kuba uyu nguyu abana na Patrick afite ubumuga bw'uruhu, nawe ukaba ubana na Fideli abufite, kandi mwaragiye mwumva n'amateka yabo, ni ubutwari. Niyo mpamvu nifuje kuganira namwe. Mwahuriye mu rusengero cyangwa mwahuye muri konseri, mwahuriye he? Mu kumenyana, twamenyanye nyuma kuko ntiyaranze nanjye sinari muzi. Twamenyanye nyuma konseri yananarangiye. Ariko urebye ni nk'Imana nyine bayikorera ibyayo. Yego. Ndibuka ko icyo gihe tumenyana yavuze mu bantu nyine bagiye gusengera, ngendamo nari mfite ikibazo nyine ndwaye, ngendamo umuntu bagiye gusengera nyine. Hashize iminsi numva uko nari meze byarakize. Nonge nifuza kuba namuvugisha nyine bati nk'umuntu w'umutambyi ntabwo yagusengera ngo ukire kwa viremaho. Urumva nifuzaga kuba namugurira agafanta. Yego. Ubwo negera umudiyakoni waho ngaho ku rusengero mwaka nimero ze. Maze mwase ndanyije ndamuhamagara ndamubaza nti uraho neza? Nawe aranyikereza ngo ntangije nyine ndamwibwira, mubwira n'ukuntu yansengeye. Nabwira nti mbo nifuza kusengera na mama kuko nawe afite ikibazo gikomeye. Arambwira ati nta kibazo kirimo kuba nabikora, gusa utiri utwika amafaranga yawe y'ubusa, nakubwira ukuntu bigenza nimba atarwaye bikomeye cyane, hanyuma ibyo nkubwiye akaba ari byo kore. Ukuri naramuhamagaye icyo gihe, naremeye ngura amayinite ya Sengesa.
numva namamagara kandi uko byare biceri byinshi cyane urumva kuri nge yari menshi bitewe nuko nabwo nari nkiva mu ishuri harumva naye ndi no kubushomere ubwo ndangije ndamamagara nyine aradusengera asengera mama nawe hashize iminsi mama yambwiye ati tuzi ko bya bintu biri kugenda bihunga mbyumva ubwo ngira ngo wenda byararangiye nyine numva ko byarangiye ubwo byarangiye nimero zo sinanazibika muri telefone ariko ubwo urumva yahise azibika hashize igihe mbona nimero yarampamagaye ariko nabana ibyanga bikunda uyu muntu ni fidele se habaye iki ko ampamagaye bigenze ni ndangije ndamwitaho maze kumwitaba arambaza ati uraho neza mbwane ndaho amakuru nabwane ni meza ko numva se nkukeneye njyewe se namaze ntuye se uranze njyewe ahita mbwira ati yego ko mana tusiwe twavuganyije ubundi kuri iyi nimero namwganiye oke ni njyewe ubwo yifuza ko duhura namwganiye nta kibazo ni karibu waza mu rugo nta kibazo kirimo ku munsi yabimbwiye ari ku wa gatatu ku cyumweru yahise atugeraho mu rugo ubwo urumva urugendo rw'urukundo rwatangiriye aho ngaho mu rugo reka wowe tube ducumbikiye aho turaza gukomeza wowe byagenze ute njyewe ukuntu byagenze rero Patrick namubonye 2016 urumva aribwo namubonye yaje kuririmba iwacu ku rusengero rwacu naramukundaga nkakunda indirimbo ze ariko nakundaga indirimbo yitwa bazumirwa ariko nari ntaramubona indirimbo nkumva barayiririmba kubera ubuzima naciyemo n'ibyo nakuriyemo nkumva indirimbo ndayikunda cyane kandi iyi ndirimbo kuko wanyereka umuhanzi uyiririmba rwose ndumva ari nziza bukeye nyine aza ku rusengero rwacu kuririmba ndamubona kuko ndamukunda nyine bisanzwe nyine nk'umuntu w'umuhanzi waho nyine w'icyamamare nanjye mba umufana mu bafana ndagenda urumva twongeye guhura 2020 nibwo namubonye nagiye kuri YouTube mbona arimo aravuga ko agiye gukora ubukwe yabaga ati sha n'ukuntu nkwemera kabisa ngiye kugushakira intwererano ndamuvugisha nyine ndamubaza ntese bimeze bite bukwe buzaba ryari ko ngiye intwererano ngifite ngo mbe nyiguhaye arambwira ati se intwererano yo kugira ute ati se ntabwo ufite ubukwe ati reka ngiye ntabwo ukwe mfite ndamukupa nyine nko ku mugore arongera arahamamagara arambaza ati se ati witwa nde turaganira nyine arambwira ati se bimeze bite arambwira ati ni sawa duheraho nyine turaganira tugeza n'igihe nyine dupanga aza kundeba turakundana cyane ndetse aza mu rugo nyine nabo baramwakira baramukunda gusa hari n'abandi bantu bajemo bazanamo ibintu bya kidobya ariko biranga nyine turabana ko wari wabonye ko Patrick byanze bikunze ya TV uramubonye uravuga ati ngomba kugutwerera wowe wamukunze gute kandi arabonye ya TV bara njye yarampakane yarambwiye ati rwose ntagikwe ntacyo rwose ati umukobwa se kureba yankatiye mufite gahunda twibane niko ntugane rero twumvikane njye sinkunda umuntu mbeshya sinkunda iki ibintu nyine uvugisha ukuri nk'umuntu w'umugabo arambwira ati nanjye ndi umuntu w'umugabo wowe nubyemera uzabibona nyine nibwo yazaga mu rugo baraganira aravuga ati ngewe umukobwa wanyu naramukunze nkamubwira ati nimba umukobwa wacu se waramukunze nawe akaba agukunda twe twakora iki mwe mufite kumvikana nimugende nimumara kumvikana nyine muzatugezaho ibyo mwakuye mu kiganiro duhitanye dupanga turandikisha urukiko turabana ubwo mwakundanye igihe kingana ute uri kumva uriya we porosesi ahantu yahereye yahereye mu masengesho wowe urukundo rwaturutse ku ndirimbo y'ibibo wakundaga
ibaze imyaka ari iciye mu 2016 kongera kuvugana n'umuntu 2020 haciye mu imyaka 4 twarakundwa ntaga mezi yari menshi cyane ndumva twarakundanye nko mu mezi 5 andi yose twapanzemo ubukwe ntaga ari birebire cyane ntaga ari igihe kirekire cyane Yes, nago ari giye kirekire cyane reka nawe tube tubicumbikiyeho reka twigire hari aha kurya ubuye munsi turahava hano tumenye ngo Karabo Fideli byagenze gute mu rugendo rwabo rw'urukundo n'aba ba mama beza mubona Fidela za mu rugo Yego Arakubwira ati se ikinzanye naragukunze yajeje gukora iki Urebye mukuza mu rugo nawe urumva bitewe n'amateka yagendaga avuga abwira abantu kwabaye abenutwe n'abakobwa benshi cyane cyangwa se yagiye ahura n'ibibazo bahura n'abantu mu nzira babatuka babatera amabuye mu kuza mu rugo nabwo yaje ubona ko afite ubwoba gusa njye yarambwiye ati nje mu rugo ngenje kubasura ndavuga nti ok nta kibazo ngo ino dusure ariko njye ndavuga nti dufite umusaza nyine wakundaga kwimwira ako kantu ati naza agasanga papa yanyweye ako kantu biraza kugenda bite ko ariye wenda ashobora kubifata ukundi kundi ariko uko nabitekerezaga ntabwo ari uko byabaye yaraje aradusura mu rugo aratuganiriza baramwakira ndetse baranamukunda cyane icyo gihe asiga indirimbo ze mu rugo yabasigiye CD iriho indirimbo ze papa aramukunda cyane na mama aramukunda ndetse harimo n'abaturanyi bamwe bamubonye bakamukunda ariko abandi bakavuga bati twagushije ishyano waje kwa runaka none ameze ate mbese byari ibintu biteye ukundi ukuntu yaraje nyine tumuherekeje wumva twaraganiye turaganira biratinda ntabwo yaje ngo yicare ngo avuge gutya yaraje arambwira ati rero naragukunze wankunze se utarambona ati oya ati buriya numvishe umpamagara kuri telefone ndavuga nibyanga bikunda ngomba kukubona tukaganira nko kugeza iki gitekerezo ubwo ntambwira se wumva kuko aka kanya urambonye none ngo dukundane ariko njye nkumva sindi bumusubize oya nkumva nawe sindi bumubwire ngo yega ako kanya ndangije ndamubwira ok nta kibazo ni njye nawe turi kumwe wowe nzagusubiza nta kibazo kuko n'ubundi njye numvaga kuba namukunda ni uburenganzira bwanjye ntawe ari bumumbuze kuko n'ubundi numvaga nta kibazo kuri njye ubwo yaratashye nta n'ubundi namusubije atarajyana no mu rugo hari kuko yamamagaye ari muri tagisi arambwira ati none se bimeze bite mu rugo babyakiriye bite none mu rugo nta kibazo rwose ahubwo n'ubu ushatse wagaruka ubanye kiri neza cyane nabwira ni mva neza neza ariko mvuga ko nta kibazo kirimo ati none se wabifashe ute nabwira ni ok nta kibazo urabizi ntabwo nshobora kuba narushye umuntu ubwo iyo mbonye bidashoboka mubwira ko bidashoboka nabwira ni nta kibazo nanjye ndagukunda ngo urankunda nabwira ni nta kibazo yahise ahagarika imodoka ndi kumva arababwira ngo ntibahagarare yavuyemo nimba yaragiye ntiyongere nta agatega indi mu muhanda sinzi uko byaje kugenda ahagaye amuhanda numva ari gusenga arabyina mu muhanda ntabwo ni mpana yanjye su bigenze bite arangije atakupa telefone ubwo nanjye nyine mitandekere ndavuga niba uriya hari ikibimuteye naza kongera guhuguka arampamagara bigeze ku munsi ukurikiyeho nibwo yampamagaye nko mu masaha 2 za mu gitondo ambaza uko meze nyine ambwira ati ibyo ejo wambwiye nibyo cyangwa ndarota ndamubwira nibyo rwose nta kibazo nta kintu na gito cyambuza kuba nagukunda ngo urankunze uko nsa gutye n'ukomeza uko nguko n'ukuntu natutswe n'iki n'ukuntu natewe amabuye ati none mbonye umuntu nkunda ndamubwira ngiye ndagukunda nta kibazo kandi ibyo wirirwa wibwira ngo abantu ngo kugutera amabuye kugutuka ibyo byose ndaje tuzabana njye nzaguhoza amarira arambwira ati ati ni ukuri nabwo ni nta kibazo yahise ama Patrick kuko barabanaga ahantu babaga ahita ama Patrick nyine nawe turavugana aravuga ngo
ukuntu wewe witwa Marina ndamubwira ngo yimunye ngo uwemeye mukuru wanjye ndamubwira ngo ndamwemeye tubonanye ngire icyizere cy'uko nzabona umukunzi uzankunda ndabona cyane rwose uzamubona ndangije ndababaza mwese ndangije ndamubaza none se ikibazo mufite ni ikihe cyo kuba mutabona abantu babakunda namwe mukabakunda Patrick yagiye kunsubiza arambwira ati ikibazo ni isura yacu batuzirira uko turi ndaje nabana ngere uko mubita uko abantu bose babafata ngiye siko mbafata nge mbafata nk'abantu nk'abandi urumva nabwiye ni muri abantu nk'abandi ngiye narabibabwiye Patrick anje avuga ngo fide ndikumva ngo reka nkubwire ngo Marina ngo nakwemera ngo ukamuzana mu rugo ubwo nanjye ngo nzafite umugore urumva nabibambana oke mwebwe ambwira ati namwemera ubwo wari ku umugore w'abantu babiri naramuka bikunza nyine nawe yahise yumva ko yiremyemo icyizere cy'uko azabona umuntu mukunda ngo ahita atangira kubwira mukuru ati rero panga ubukwe vuba ati ni kazi kawe ati niba mugutwara rwose uramenye ngo duhita dupanga nyine ukuntu twaba twakora ubukwe tukabana ariko urumva muri uko gupanga ubukwe harimo abantu batabyumvaga ubwo byagombaga kuba byumva njyewe n'ababyeyi ariko ababyeyi nabo kuko ntawe nakabibagezaho ntari mfite ubwoba kubabwira ubwo ngezaho ni kuri ubwo n'abandi ngiye kubibwira mama wenda mama arabimfashamo aza kubigeza kuri papa noneho ndavuga nyese mama nibimubwira warabyakera ati ako ngezaho n'abandi oya mama reka mbimubwire ubwo nimva bidakwiye akabibwira papa nkumva bose baranutse nzagenda nanjye nzahita mbacika nigendera noneho mugarukiyeho nzabacika nigendera mugarukiyeho wowe ukurikiranye Big Town TV ndashaka kuzakora ikintu Imana nidufasha nka Big Town abantu bose bagiye bashaka abagabo cyangwa abagore mu buryo abantu batemera wose nzabahuza kandi barahari reka twigire kuri wowe uriya mu rugo yaravugaga ati njyewe nabibwira mama ntabyemere nabibwira papa ntabyemere nzabacika uri kumva kuntu bahuye wowe ati mwarahuye mupanga uburyo nyine ubukwe bugomba kugenda wumva gufite icyizere cy'uko mu rugo bazabyemera mba icyizere cyari gikeya ntago cyari cyinshi cyane ariko nyine nge numvaga ko nyine ikintu kindimo kidapfa kumvamo wikundiye umwana akavuga ati nikundiye Patrick nawe ushobora kumbwira ati hoya hagarara nawe niyo mpamvu nyine umuntu wese ushaka kunyitambika hagati yanjye nawe ntabwo byamuhira umva yaba arimo kongosereza ntabwo byabaye ati ntabwo byamuhira nuko umugize igitekerezo cyo kubana muravuze ati tujye kubibwira ababyeyi woravuga ati ngiye kubibwira ababyeyi byagenze ute nagiye nyine umuntu wari ujyanye umuntu nk'uyu nguyu ati ni umuntu w'umusitari ndamwinjiza iwacu byari numvaga nyine ari nk'inzozi kuba ndi bugende nkababwira ati uyu muntu dore uyu ni umusitari kuko bari banamuzi yaraje kuharirimba baramubonye nkabwiye nti rero njye nababoneye umukwe w'umuzungu nihangane rwose nsange ebana muri mu rugo nze mbere ku mukwe w'umuzungu bati se umukwe w'umuzungu umukuye ni muri Amerika nibura nihe nimutuze nge nabazaniye umukwe w'umuzungu bakanga se wa mwana we bimeze David ntiwasaze ni njyewe ni murindire gake umunsi wari uzi icyongereza umunsi nugera ntabwo ari cyane ariko nari nkizi kandi rero ndakizi umuntu turagiye tuvuye kuri moto umuntu watubonye bwa mbere niwe wagiye ahita ambwira ati nyamara tubonye hozi kandi afite atafite ari kumwe n'umuzungu
bati koko wa muntu ntabeshye ndagenda yere ndasuza abantu muri karitsiye n'ahantu nyine abantu bankunda pe bakambona bakansuza batihagarara tuzu ati none se rwa muzungu avuga ikinyarwanda ni hoya ntabwo avuga ikinyarwanda ariko nene umuzungu nazanye ariko nyine Patrick we yarabasuhuzaga bakikanga bate twari tuzi ko atazi ikinyarwanda nimumuvugishe bike wiyemeye uvuga ati ngiye njyanye umuzungu njyanye umuzungu nari nkaze kandi mvuga nkaze hasi nanjye ubu njyanye umuzungu ibi bintu nibyo ra nyine turagenda kuko mu rugo babona nyine ni umuzungu ubwo nyine turagenda turaganira baranamukunze cyane kuko mfite nka marume wamubonye arishima cyane arange ati njyewe ahubwo rero abahungu bose bajyaga birirwa bakuvugisha mpera ziyo telefone uwamamagaraga wese yarambwiraga ati zana ndebe ko ari Patrick iyi nsanga atari wenda bimubwira yego mu rugo baramwakira noneho ubabwiye ko mufite ubukwe arambwira ati mupfa gukora ibyo abandi bakora nta kibazo ubukwe bwanyu turabashyigikiye turabashyigikiye situkubujije wowe genda uziyubakire uzagere ishyane ihirwe mu rugo rwawe ubu ni wowe garukiraho twigire hari ahakurya wowe wari ufite icyoba uyu wagiye mu rugo yerekanye umukunzi we ajya abubwira ati ni umuzungu azi icyongereza ntavuga ikinyarwanda ariko baza kumva nyuma avuga ikinyarwanda wowe noneho ubwoba wari ufite bwaje gushira gute wabivuze gute kuko njyewe urumva bari basanzwe bamuzi kuko nyine iminsi yamaze ku rusengero abantu benshi baramubonye ubwo ngiye kubivuga rero urumva nari mfite ubwoba burenze ako negeye mama buriya abamama ni abantu bumva cyane kandi bakanaguhumuriza baba bafite n'uburyo ki bakugira inama y'ukuntu utwara ibintu ukamenya uburyo ki uri bugende ku mubyeyi w'umugabo ukamwitwaraho nimba ari gake ni gake nyine ukabimubwira mpaka byumvishe ubwo nagiye mbibwira mama arambwira ati uramukunda namubwiye ndamukunda ati mwana wanjye abizi ko nta kintu nakwima kandi simba nshaka kukubabaza ati nimba umukunda nta kibazo mubwira ni mama urabyemera mama arambwira ati nta kibazo mwana wanjye nta kintu nakwima ngo mpita mubwira ni none se turabibwira papa gute mama arambwira ati apa ati papa waze nubimubwira warabyanga ntibimubwira nawe ntabwo ari bubyane abana se mama ubu mbivuga cyamyore mama yarambwiye ati we nta kibazo ndaza kubimubwira papa ahageze nimugoroba nyine mama arabimubwira papa ahita ampamagara ngo ngwino hano mu cyumba gira vuba ngenda mfite ubwoba nyine nzi ko wenda agiye kuntonganya cyangwa kumbwira ukundi kunanye yarambwiye ati ni gute upanga ibintu ukagira ubwoba bwo kubimbwira mwana wanjye ubona hari ikintu nakwimanye ifite urumva nubwo nari mfite ubwoba nari mfite ubwoba bw'ubusa papa aramubwira ati nta kibazo mwana wanjye nta kibazo ubona mva kera nawe ati mwana ushimwe cyane niboneye ubuntu n'iwacu baramwemeye ubwo nahise mpamagara nawe abantu ndumva nta kibazo cyaba kirimo ubu waza kudusura noneho mu rugo n'imiryango imwe ikakubona kuko iwacu bo barakuzi nta kibazo papa na mama barabyemeye noneho mu rugo noneho muri famiye famiye ubwo na icyo gihe muyomba wanjye aba i Kigali hari batsinda naramamaga namwe rero mu rugo uyu munsi mfite abashyitsi kandi mu bantu nifuza ko baboneka mugomba kuba uhari mpamagara musaza wanjye nawe nyine yari ari ku kazi nawe ndamuganiye nizere ko utari bubure arambwira ati se ufite icyekero nawe ni yewe muze mu rugo ngenda abashaka urumva kuko ndanze kwirirwa mbibabwira nyine ndavuga nti reka mbatunguze nta kintu batari bazi ubwo baraza icyo gihe baraza baje nanone ari ku cyumweru nubwo nawe araza yaje asanga bahari nyine bose bahari imiryango imwe nyine bateranye bamwe bahari bateranye barumuna ba papa barumuna ba mama bahari nyine numva n'abasaza banjye bari bahari nabo tuvukana nubwo rero papa arabwira ati rero tidore mwene wanyu niwe wabatumijeho icyo abashakira muraje mukibone nimwicare mutuzaza babwire
Fideli yari ahari yari ataraza ariko urumva yari ari kumpamagara ambwira ko yenda kuhagera hadatinze hatanyuze iminota hashize nk'iminota wenda nk'icumi tukimutegereje nyine twicaye ubwo nyine kubona mbona moto yamuzanye muparitse mu rugo mpitamo akareba ubwo harimo bamwe barumuna ba papa nyine bamwe baramubonye bahita basohoka baragenda ubwo ariko mu gusohoka mpita mbona ko bageze ikibazo batamwishimiye mpita mbona ibyo ni akazi kabo ntibagenda bura iyo umuntu ambwiye ati ubwo nyine nahise ati ntibagenda ubwo nyine niko babishatse ndaza turica muri salo tuhaganira baramuganiriza muyombe aramuganiriza cyane cyane aramubaza nyine baribwira baraganira biratinda musazanye nawe mukuru nawe baraganira biratinda ndangije baraganira ikintu namutumije ejo najya ngo mbereke fiance ati nuwuhe nta kintu turi kumwe bamwe bakoma mu mashyata abandi barabyina abandi ati puraga mbese nawe urabyumva bamwe bahisemo bikubita benshi bahita bagenda mu nzu nasigaranyemo na musaza wanjye nsigaranamo na muyombo w'ubungubu nsigaranamo na mama nsigaranamo na papa na barumuna banjye abandi bose bahita bataha barumuna ba mama pyo barumuna ba papa bose pyo bahita bigendera dusigaramo aho ngaho turi abantu mbarwa kandi salo yari yuzuye yego ubwo papa arangije aravuga ati mwana wanjye urabizi ko nta kintu twakwima tugifite ati nta kibazo ahubwo se gahunda y'ubukwe yigeze undi aramubwira ati turi kubipanga tuzabagezaho vuba bidatenze muyomba naravuga ati yo ati mwana wa ugiye kunyereka ikiro navuga ni ngiye kukikwereka tugiye kunyereka ikiro ariko mwana we kuko nzakugurira inka senza mbese nawe arishima cyane nawe mwimeza abantu twasigaranye niho bari banshyigikiye abandi bose ntibabishaka inshuti noneho iyo bigeze ku banyeshuri twiganye ushobora kuba wambwira ati rero mfite ubukwe tushobora kuba babonekamo tenandese tenaruna kurumva nyuma arakwerekana fiance ndahise bikwira hose uwo ngiye gushaka uko ameze nuko asa ubwo nkozeho bose bakantera utwatsi ariko nawe ndavuga ni ibi ntacyo bintwaye mama data turi kumwe ndetse n'uwo nkunda nawe arankunda turi kumwe tuzabikora uwa babiri tayari tayari mwibanire kuko njye numvaga ko uwo ari kubimbwira mama we atazanyanga navugaga nti mama we nanyanga azaba ari we unyanze sinjye uzaba umwanzi kandi ikindi ubwo naba ari ubishatse wenda akaba yabwira mama we akavuga ati buriya mukobwa simushaka nawe agahita anyanga kubera mama we ubwo sinjye uzaba ubigizemo uruhare ubundi gahunda zitangira gutyo mukoze igikwi igikwi kirabaye kirabaye rwose ku munsi w'ubukwe byari bihagaze gute nta ku munsi w'ubukwe ndumva na sinavuga ko mbese urumva ni ibyishimo bivanzemo n'iki kuri njye nari nishimye ni ibyishimo bivanzemo na shushushushu urumva ariko hirya ku mpande nyine ari amagambo y'urucantege menshi cyane ko ndibuka ku munsi w'ubukwe twari twanditse ko baza gusaba no gukwa nyine byari kubasambira icyo gihe haba turu di Rwanda imajije kuba ibafata batarava mu muhanda barabahagarika nyine ngo bamajije kubahagarika babahamagara turaje sambiri ibaze kuva sambiri saa tatu saa yine saa tanu saa sita saa saba saa munani saa cyenda abantu utarababona kandi ngo utegereje ko bari buze gutwara umugeni ubwo noneho babandi ngo abo barumuna ba papa barumuna ba mama ngaho amadirishya barenda kuyaca ati twararubwiye ati baranuka uwo munsi koko baranuka barangije sinzabyibagirwa n'ubundi twarakubwiye ati singaho kubenza izuba riva ndangije kuko njye bari bambwiye ikibazo bahuye nacyo sinirwa mbitindaho saa cyenda n'igice zigeze abantu barikura barataha numva bari bategereje abantu bababuze barikura bose bahita bagenda ntangira abasimana ibi ngibi byemereye iki koko kuki wemeye ko biba
mukanya nkako ndi gutekereza impamvu Imana igiye kunshyira muri abantu bakazajya birirwa bamvuga magambo ntazayakira mpita numva baraje sumbaza ngo abantu bavuye abantu bari bagiye pe ariko sinzana abantu bavuye nagiye kubona mbona hanze bose harakubise haruze kuko iwacu ni ku muhanda nyine icyumba nayo ndimo nayo ndi kureba hanze hose miteke turataha mva noneho imvanga imodoka y'abageni iragiye nti wabonaga aho uri bukandagire abantu bakaza gutyo ngo ye ngo kureho turebe ngo mwigende ngo mubahagarike ngo twungo kiragiye ngo cyagishoshwe ngo nikizagaruke karitsiye abantu benshi baranuka ngenda mbyumva ndahije ndavuga nari ku mana ubu ni ngaruka inaha koko nkaza narahindutse narabaye undi wundi bazamfata bate kuko nge numvaga ko byanga bikunda nubwo ngiye gushaka abantu benshi ntibabikunze ako nge numvaga ko nta kibazo mfite na fakubire kumwe n'ukundi neza rwose ubwo twaragiye nyine mariage majije kuba hashize twasezeranye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 12/2018 ku itariki eshatu bahita batwiba nibaze namwe kwibwa uri mu kwa buki nduzi ni mu kwa buki bahita batwiba inkubita kuri ya magambo nagiye numva nyine abantu banzanye n'abantu nyine bashaka wenda kuba baduteranya cyangwa se kuba babona ibintu byose babyibye bakaba babona nasubira iwacu cyangwa sakana ibyo si twigeze tubitindaho twabanye gutyo twavuze ati ibintu nibishakwa turahera kuri zero ariko tuzagera ku byo ubu mufite umwana ubu dufite umwana w'imyaka 2 w'umukobwa umukobwa story ryoheye kuyumva kabisa cyo nicyo bita ururave ururave Fideli uramukukanye nawe aragukukanye karaba yarafite yageze mu murenge agira ubwoba aravuga ati noneho ntari buze byagenze ute uko se koko muzi ikintu byagenze twe baje kuko ariko cyumweru ubwo abantu nyine hari abantu hari muri covid ariko hari abantu uko babare bakavuga ati turiya mukobwa ati ati tugomba kuza tukayakorera umugabo yashatse abantu nagiye gusohoka mu cyumba mbona abantu buzuye umuryango noneho nawe yari ari mu nzu bataramubona arasohoka abantu bakandagirana ahubwo habayeho Imana birarangira nyine uracya ku wa mbere ku wa kabiri ku wa gatatu ku wa kane nibwo twagombaga kujya mu murenge njyame ku mugoroba rwose nta kibazo gitondo kare kare saa 10 telefone yari ivuze njya muri dushe ndambara mfata inzira ndavuga tereka njye gusezerana rero n'umukunzi wanjye amaye ku murenge ndabyutse ndamanutse nkigera munsi y'urugo ndi kumwe na murumuna wanjye ni wenyine twari turi kumwe kubera ko abandi bari buze nyine tuvuye mu murenge tugiye kujya gusezerana turamanuka tugeze mu nzira baratubwira ati wumva rero imodoka ntizirimo kugenda nasubije amaguru inyuma ndicara nifata gutya ibi ni ibiki abantu bancaga intege noneho bambonye mana yanjye ndasabye kwera ubukwe ntabwo bukibaye ndararahe numvaga nyine nta sinumvaga ndi bujye hehese maze nawe wangu ugiye gukora ubukwe aka kanya umuntu akaba wangu ubukwe ntibukibaye uhita wicara ugakwitwa n'inkuba arambwira ati rero imodoka bazihagaritse sinzi ukuntu tugiye kubigenza hose ubu ngubu ndabigenze nisubirire mu rugo ngo yashari ngo ngwino ngwino ushaka ukuntu utega moto nanjye ndashaka ukuntu nkugeraho nkutore nkubaza nise urava iwanyu uzi uze kuntora gute kandi umbwiye ko imodoka zitagenda ati mbabarira ntabwo ubukwe ndi burangire ntabukozi noneho abandi bantu bo baransekeje barambwira ati yari yavuze ngo yazana amaguru yazana n'igare ariko ntabwo biri birangire ataje kugutwara turagenda dutega moto izira tuzana
tuvana igitarama ziraza zitugeza Nyabugogo nyine. Ubwo nyine nagombaga kubanza kujya no muri salon ndagenda ncayo baranunganya niko gutenda kugera ku murenge ariko nyine nahageze ngo yari yihebye yambuze avuga ati nturi buze murasezeranye ubu uyu munsi noneho mubaye reka duhere kuri wo uyu munsi kuba warashakanye na Patrick bumva umeze ute mva nishimye nta byishimo nkabyo mva binejeje mva ntuje na stress ibintu ni neza ati ibintu ni neza ni munange ibintu ni neza ubyo umunsi mufite umwana w'umuhungu w'umuhungu kwa Fidele nabo babyaye umukobwa uri kumva ko ibintu ni neza umunete yibaza wowe urukundo rusobanura gute urukundo ubu nabuze igisobanuro narwo kuko urukundo hari igihe umuntu yavuze ngo ni impumyi kuko urukundo ni impumyi urukundo ahantu rwagiye niyo bakubwira ati bari bukwice wewe wijyayo ntushobora kubyihorera uragenda nta nama n'imwe umuntu yakubwira ngo reka uriya muntu umukunda ngo uzayemere rero reka wowe reka nibarize madamu Fidele wowe urukundo rusobanura gute urumva inzira y'umusaraba waciyemo kugira ngo ubane na Fidele uyu munsi mufite umwana w'imyaka ibiri urukundo urufata gute ni iki wasobanurira kwanza abakobwa bari hanze ahangaha ni iki wababwira icya mbere cyo burya nta kintu cyiza nko kubana n'umuntu agukunda nawe umukunda nta kintu kiryoha nkacyo urukundo sinzi buranga ikintu nabigereranya nkacyo kuko buriya umuntu aba yaraciye mu bintu byinshi bibabaje hari ibyo abona bimunezeza ariko nta kintu kinezeza cyane nk'urukundo urukundo umuntu mubana cyangwa se umuntu ukunda nagukunda urebye ni nk'ubuzima sobanura ko ari nk'iki urebye urukundo ko sinzi ikintu mbese nabigereranya nkacyo gusa ngiye nuko urukundo rwarandyoheye kandi na n'isaro iracyandyohera ruracyakoryohera rero mwakoze kwemera kuganira nanjye rero reka ababwire ngo muzahoze amata ku ruhimbi muzakomeze kubyara ngo nakobwa kandi ndiza ubwo muri babiri mufite byinshi muhuriho kandi mufite umubano udasanzwe kandi tubifuriza gukomeza kugubwa neza no kubaka urugo ruzira amakimbirane ruzira ibibazo ruzira inzara ruzira iki ahubwo mukomeze mwubake kandi urugo rwanyu murushingikirize ku Uwiteka tu hari ikintu ushaka kongeraho ikintu kivuga gutya urabona turubatse turi abadamu bashima Imana nkanjye maze ibyumweru bibiri mbyaye yego nakura abizeye urumva rero mfite n'ikibazo kubera ko naranabazwe yego ndacyarwaye dore ejo bundi nageze gutya nishoba ahantu mba nguye mu kantu ngiye kubona indodo zivuyemo ubwo rero hari abantu baba bashaka no kutuganiriza no kutuvugisha cyangwa no kubatera inkunga no kudutera inkunga katubaye nimero babidukorere waba ashaka kukuvugisha cyangwa waba ashaka kuvugisha madamu wa Fidele uravuga nimero yawe yego 0 7 8 0 43 92 yego 3 2 tigo ni 0 7 2 31 68 4 8 4 harya buri uriya ni mukeba niko babivuga nawe muhavuge nimero ye hari umuntu wakwifuza kumuganiriza nimero yanjye ni 0 7 8 0 72 yego 8 8 5 2 5 2 ibaruye kuri nde ibaruye kuri njyewe Marina
ako hari nindi nayo nkunda gukoresha kuko nkoresha ebyiri yego 078 92 78 593 yes rero mwakoze kubana natwe ndabashimiye nshimire buri muntu wese ukomeza gukurikirana ibiganiro bya Big Town TV nitwa Emmy nyawe niko nitwa mwakoze kubana natwe imana ibahe umugisha